bintu bimaze kuba ikibazo cyane. Nk'ubu uhereye nko mu mujyi wa Goma, ndetse hari imihanda bafunze, muzi kuko babanje gufunga umwe uva muri za Goma ukagera i Bukavu, ndetse hakaba hongeye gufatwa uwundi wo mu wundi muhanda. Uwo muhanda mwa muwuzi ko bawudutangarije, ariko ntibaduhe process zose z'uwo muhanda. Umuhanda werekeza mu mujyi wa Goma uvuye muri Kivu y'Amajyaruguru niwo muhanda waje gucakirwa, ndetse bivugwa ko Juventus gufata imihanda yabigize umuco. Muribuka ko yigeze gufata n'umuhanda Sake Goma, ibyo murabyibuka neza? Ibyo rero ni ibitangaza Juventus ikomeje gukora Bwana Yuhi. Ati Bwana Yuhi, none kuri weho biraguha iyihe shusho, biraguha ukuwe kuri kuri Jean Pierre Bemba ugeze mu mujyi wa Goma, ndetse akaba agaragiwe n'ingabo zitagira uko zisa, ndetse ubu bakaba bari kuvuga ati bashobora kuba bazanywe no gusuzuma cyangwa se no gutekereza nimba ingabo za M23 zihari. Icyo nakubwira cyo ingabo za M23 ntago zibateye ubwoba cyane, kuko nawe urabizi neza ko Tshisekedi ubwe kwihagararaho ari ibintu bimuranga. Yavuze ko M23 uko byagenda kose itamuteye ubwoba. Nimba itamuteye ubwoba, kuki ari kugenda ahomba ibikoresho byinshi cyane bimwe na bimwe bitandukanye? Nawe icyo ni ikibazo wakagombye kwibaza, kuko kuvuga ngo ntimuteye ubwoba birangiza agakubitwa mu buryo bumeze kuriya, nabyo ni ibintu gusobanurira umuntu cyangwa kubibwira umuntu utapfa kubyumva. Bwana Yuhi, Ni ibintu utapfa kwiyumvishamo. None ubwo tubigenze dute? icyo ugomba gukorwa ni uko hagomba kubaho inzira y'ibiganiro. Mu gihe atari kuyemera, nta kundi nyine ni ukwakira urwaje nk'abavuga ururimi rw'Ikinyarwanda, bakakura amaboko mu mifuka bakayemera, bagafasha Juventus. Niba batayifashije rero barashirira ku icumu, kuko twagiye tubona amafoto n'amavideo. Njye ibyo mubwira ni ukuri, kandi nayo video nayikoreje Bwana Yuhi. Nayibonye umuntu bamuciye umutwe, bari kugendana umutwe, bari kugaragaza akababaro emu iri kugenda ikorerwa na Farideza. Icyo rero ni ikigaragaza ubugome ndengakamere. Ese wabaye wasobanurira abakunzi ba Mr. Joinder uko byari byifashe kuri iyo video? Murakoze cyane rwose bakunzi ba Mr. Joinder, ndetse kugeza kuri izi saha iyo video uyu munyamakuru yabashije kuba yayitwoherereza, ndetse bagenzi ba M ubwo bari kugaragaza akababaro ndengakamere kagaragajwe ndetse kakozwe n'igisirikare cya FARDC, ndetse byose bikaba uri kubishyigikira ari Perezida Tshisekedi Tshilombo. Ariko ubwo bafashe umuturage usanzwe uvuga ururimi rw'Ikinyarwanda muri Kongo, barangiza bakamuca umutwe, ndetse abaturage bakagaragaza akababaro ko bari guhemukirwa cyane, ngo nimba ari ikibazo kiri kugenda kigaragara hagati y'umutwe wa M23 na FARDC, ntabwo bakagombye kubihora. Abaturage, bwana munyamakuru, wakoze kuba watugejejeho amakuru ku gihe. Uriya muntu byamubayeho ute? Byamubayeho igihe kingana iki? Buriya biravugwa ko yaba yazize kuvuga ururimi rw'Ikinyarwanda, kuko byabaye inshuro nyinshi. Ese wowe ntibyigeze kukubabaza kugufata n'ubuhiri ukaza kurokoka ugakizwa n'ikarita yawe? Nanjye ndibuka icyo gihe ubwo nari merereyeyo kwa buriya butaka, niko byaje kungendekera. Bagupfakiye ari mu masaha ya nijoro, uri gutaha, wari kuza gukizwa n'ikarita y'itangazamakuru uvuga ko woherereje. No kuba wenda n'aba bari muri uwo mukwabu, wenda twari tuziranye cyane, nabyo byagize icyo bimfasha. Ariko ni agahinda gakomeye cyane, ni agahinda utabasha kwiyumvishamo, ukumva ko umuntu uvuga ururimi rw'Ikinyarwanda ngo byacitse, ngo kabaye, ntabwo njye mbyiyumvishamo Ubu warakubiswe ifuni nawe waribagiranye nk'abandi bose. cyane rwose. Wadusobanurira ikibazo cy'uyu mugabo, uburyo byamubayeho, n'isaha ukayibwira? Icyo nakubwira icyamubayeho ni nk'icyari kigiye kukubaho, kuko urumva niba nawe ngo yari ari gutaha bisanzwe, yari nka saa 12 z'umugoroba Yesuwe. atambitse, bahuye nabo baramubwira ati ibite, kugira ngo buriya ngo haba harimo abantu bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda bagomba kuneka abandi ko bavuga Ikinyarwanda. Amaze ati bite, undi ati ni sawa, azi ko ari ibisanzwe. Burya muri Kongo uko byameze kose, niba wakwikanga hari umutekano ugomba kugira amakenga. Ati ni sawa, bahita bavuga ati okay, uyu se avuze Ikinyarwanda mumurambike. Kandi na waba kivuze
Ubwo nyine uwakivuze ubwo nyine ni muri bamwe mu bantu ba maneko baba barafashe bakajyana nk'imbohe kugira ngo zineke abandi. Nk'uko bagucakira noneho ukajya bakakugira impuhwe bakugira ni ukujya bagutwara aho bagiye kuneka umuntu uvuga ururimi rw'Ikinyarwanda, bakugezayo ukavuga uti ese bimeze bite, wasubiza uti ndi sawa tese amakuru y'iyi minsi tinshani meza, ako kanya bahita bakuvumba bakavuga bati dore cyari cyaratwihishemo. Yes we. None Bwana Munyamakuru, nk'imbogamizi ukunda guhura nazo zikomeye cyane nk'iyo hakurya, ni nk'izihe zikomeye cyane ku buryo zanatuma uvuga ati aka kazi k'itangazamakuru ndakaretse? Ni byinshi cyane kubera ko urabona ibintu duhura nabyo ntibyoroshye Bwana Yuhi, ubuzima turimo buragoye, uravuga uti se ndakareka mbeho ne ko ariko kantunze, byaba ari bikunda rwose umuntu yakakaretse akajya mu bimwinjiriza, kuko uramutse ubonye bikwinjiriza biguha garanti yuko utazahomba cyangwa utazasubira inyuma wajya mu bindi, kuko aka kazi karagoye, kuko cya mbere cyo uba ugomba kugeraho amakuru ugakora buri kimwe cyose, kandi amafaranga aturuka muri iki gitangazamakuru aragoye Bwana Munyamakuru Yuhi, nta kintu na Ati kimwe ashobora kutugezaho. Niyo mpamvu nsaba abakunzi ba Mr. Joyenda, niba banyumva ufite akantu karenze rwose yanyihera, nabaha nimero zanjye bakanyohererezaho rwose, niyo yaba igiceri cy'ijana babikoze nk'icumi byafasha cyane. watanga nimero yawe cyangwa se batwandikira? Yego, bakohereza kuri momo ya 0 7 10 41 98 rimwe kugira ngo bakomeze batere sapoti badufashe rwose, kugira ngo barebe ko turebe ko natwe twabagezaho amakuru atandukanye kandi meza yubaka apana ibihuha, kuko twebwe twanjye naje nk'umunyamakuru utandukanye n'abandi bose, njye nta bihuha na bike nshobora gutangaza, hari nago abantu bashimwa na bose hari abavuga ko ari ibihuha, ariko njyewe gerageza gusoma kandi nkabwira amakuru njye mpagazeho neza gutya Bwana Yuhi. Niyo mpamvu rero nsabye ko iyo nimero bayinagaho akantu rwose, hari n'igihe ushobora kujya kubona ukuntu umugira neza aturutse nk'hariya ukabona akubiseho nk'igihumbi cy'idolari rwose, umuntu ugasanga ameze neza, igihumbi cy'idolari ni cyinshi, arashobora kuba yabura wenda Wariraye urebye ibyigaragambyo ejo nongere mbisubiremo, yabaye wagira ngo ari perezida Tshisekedi, ntabwo yari kubaho, yari kurara avuye ku butegetsi. kubera iki. Tekereza naho umujyi ukomeye cyane w'igihugu cya Kongo wageze ugafungwa, ndetse ukabasha kuba washyirwa mu kato, ndetse abaturage babo bakavuga ati ntabwo bishoboka, ntabwo bibaho. Ubwo baba bari kumva amabwire ya Moise Katumbi ndetse n'abandi bose bakorana n'andi mashyaka akorana na Alliance Fleuve du Congo Bagaruka ku bikorwa bya Gisekedi. cyane rwose, bavuga ko habayemo ikimenyane kidasanzwe. Ni ibintu byajya bigaragarira buri muntu uwo ari we wese ahibereye Yego. hose yafashwe. Nimba munabishaka mumbwire, tubohereza amafoto meza cyane rwose, uburyo urugamba rukomeje. None kutatubwira tuti ese Saki yafashwe mu buhe buryo, ko habaye imirwano hagati y'izi mpande, ibyo bintu dukeneye kubimenya kugira ngo tumenye ukuri Bwana Munyamakuru, aho guherereye hagati y'impande zombi, imirwano ikomeye hagati ya M23 Sadeke ndetse n'izi ngabo za Wazalendo, ese imirwano yifashe ite, ese intambara igeze he muri rusange? Urakoze cyane rwose, ibyo bintu ni ibintu byiza cyane wari ubashije kuba wambaza. Ubu ni ibintu bikomeje kugenda bigaragaza ko M23 yabashije kuba yahabwa amakuru y'uko igisirikare cya Wazalendo na FARDC ngo bari bagiye kubatangurira imbere, ndetse uhereye ku birometero 5 ugera muri za Cyohirwe, ngo ko bari bagiye guhabwa ibintu bikomeye cyane ndetse n'ibihano bikomeye cyane ikabasha kuba yakwigobotora. Uri kugerageza kuvuga gake Bwana Munyamakuru, bimeze bite kuri Ibasha kuvuga? kuba yakwigobotora ni ibintu rero byaje kugaragazwa mu isura mbi, ariko emu nayo ikaba yaje gutanga agasoko y'ibintu, bakavuga ko imbaraga zose bazakoresha izo ari zo zose
ko bazabasha kuba batabwa muri yombi yaba izizaturuka hanze yaba n'izizaturuka muri iki gihugu mo imbere ndozi yuko baraje kohereza ingabo ibihumbi bibiri magana cyenda bikaba bigiye guturuka muri Afurika y'Epfo ndetse uyu utanze itegeko akaba yitwa Ramaphosa ndetse uyu nguyu akaba ari perezida wa Afurika y'Epfo. None iyi mirwano ko tubona iri gufata intera, abaturage bari kwicwa ku bwinshi, amaherezo nayahe bwana munyamakuru ko tubona abaturage bakomeje kwicwa? Ese M23 nyuma yo gutangaza ko itazigera ihwema utabara inzirakarengane zikomeje kwicwa, kandi koko buri muntu wese arabyumva kumva nibyo M23 ikeneye gufashwa, kubera iki? Kubera imbaraga iri gushyiramo gutakaza abasirikare benshi ku mpande zayo, kugaragaza ko ibangamiwe na guverinoma ya Congo, byagaragaye inshuro nyinshi ndetse bitesha agaciro abaturage bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda aho bakomeje kwitwa bakorewa jenoside isi yose irebera muri rusange. Rero hakaba habaye iterabwoba rivuga ko perezida Tshisekedi ngo yaba agiye kuzana izindi ndege nshyashya zo kurimbura M23. Yego rwose. Hanyuma ukuri ni ukuwe M23 mu kuyizanira indege kugira ngo babashe kuba bayikubitira mu cyico, ibyo ngibyo nta kintu bivuze, nta n'ikintu byanatwara kuri FARDC kuri M, ahubwo icyo igamije ni uko ishaka kuzemeza ndetse ikanakubitira mu cyico iki gisirikare cya FARDC ndetse ikabasha kuba yagishyira ku murongo. Ariko bwana munyamakuru ugerageje watwongerera ijwi, kuko uri kuvugira hasi, ni ikihe kibazo ufite? Nicyo kibazo nari ndimo mbabwira uburyo izitabara mu nzira nziza cyane rwose bwana munyamakuru. Yego, none ko bivugwa ko perezida Tshisekedi wa Congo ari mu magambo menshi yatangaje ko ngo yitegura kugaba ibitero ku mutwe twaza intwaro wa M23 ndetse no gufata duce dutandukanye turimo Sake, Masisi, Bunagana n'utundi dusukozi turi mu maboko ya M23 ngo katwisubiza. None bikaba bikomeje kumunanira, ni iki wavuga kuri ibi bitero bya guverinoma ya Congo ikomeje kugaba kuri M23 ndetse yifashishije n'uduce dutandukanye n'imitwe itwaje intwaro harimo Sadek yaje ikomanga ku gatuza na bamwe mu basirikare bakomeye ba FDL na Wazalendo bavuga ko biteguye kurimbura M23 no kuyambura uduce dutandukanye. Ese nawe uremeza ko M23 ifite ubwo bushobozi bwo gutakaza uduce twose yafashe? Ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka yuko icyo yafashe icyo ari cyo cyose M nigire kura, ntibishoboka rwose. Ibyo nakubwira ko ibyo ngibyo umushonji arota rya kimwe nk'uko ibintu biba byagiye bihindura isura bitewe n'ikibazo runaka. Komeza usanga amakuru agezweho mbere nakwandikira ino nkuru nyiguhe isome cyane rwose. Reka tubashe kuba twanyarukira muri izi teritwari z'Imasisi nazo zikomeje kugenda zizamo ibibazo bikomeye cyane bimwe bitandukanye, aho igihugu cyagiye gihura n'imbogamizi. Reka tubashe kubabwira ko rero M23 yabashije kuba igatanga agasoko yivuye inyuma, ikavuga ko ibintu bigomba kuzagirirwa ingaruka zikomeye cyane. Ariko perezida Tshisekedi we akavuga ngo nibabarekere abasirikare ba M asigaye ubundi abashe kuba yabakurikira mu cyico, kimwe nk'uko akomeza kugenda agaragaza imbaraga ndenga kamere. Ni mu gihe kandi mu yandi makuru asohotse kano kanya ni uko kuva bashyira guma mu rugo mu mujyi wa Kinshasa hakomeje kugenda habonekamo ingaruka zikomeye cyane, kimwe nk'uko bamwe batarafungurwa. Mu yandi makuru akomeye cyane ni uko ibintu bikomeje kugenda bigaragaza impinduka zirenze ukwemera. Reka tunyarukire mu burasirazuba bwa Congo ndetse n'uburengerazuba bwaryo ndetse utavanyemo n'amajyaruguru ya Congo, aho ibintu bikomeje kugenda bihindura isura ikomeye cyane. Ni mu gihe abasirikare bakomeye cyane b'u Burundi basigaje kuba bakwicwa n'ingabo za Wazalendo ndetse bitewe n'uko hari ibyo batabashije kuba bakumva. Reka tubashe kuba twakwifashisha ijambo rikuru ry'uyu mukunzi ndetse n'umunyamakuru ukomeye cyane. Bwana munyamakuru, uko twumva? Yego, ndi kukumva. Yego, none wewe kuri izi ngabo ebyiri zibashije kuba zasiga ubuzima urabivuga wiki, urabitekereza wiki, ese kuri weho
wumva ko urwa serera hari abarimo babigiramo ingaruka cyangwa se inyungu? Icyo navuga ni uko imirwano kugaragara ku bitangazamakuru bitandukanye, kugaragara mu bakunzi bae mu 23 byagiye bigaragara ndetse bigenda biteza akadurwa gakomeye. Ubu rero hagezweho ko Perezida Tshisekedi yongera kugaragaza ibikorwa bitari byiza yagiye akorera abaturage bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda. Yongera kuki uvuze ngo birasabwa ko yongera kugaragaza ibikorwa bitanyuze abanyarwanda abaturage? None kuri weho iryo jambo wari dusobanurira n'ubusesenguzi bwari? Njye ushatse kuvuga ushobora kuba unyumvishe nabi, ariko bwana bihe ikintu nshatse kuvuga ni uko Perezida Tshisekedi nk'umuntu ufite umutima wa kimuntu yakabaye afata abaturage kimwe, ntabwo yakabaye afata abaturage nk'abantu bari aho b'abanyamahanga agomba gusuzugura uko ashatse, agomba gufata uduce tumwe na tumwe akadushyiramo ingabo zidafite ikintu na kimwe zimaze ndetse zinafite ikintu na kimwe zakora. Ibyo byose rero mu gihe Perezida Tshisekedi atarabikora cyangwa se ngo hagaciro ikiremwamuntu, bizatuma hari abaturage bakomeza kugenda babigenderamo babura ubuzima. Nk'uko bigaragara kandi koko bwana Yuhi, iyo urebye neza usanga abaturage bakomeje gupfa bishwe n'iyi guverinoma ya Congo, bigatuma rero habaho inama igitaraganya kugira ngo batabare inzira z'ikigendwa. Kuko urabona ko Perezida Tshisekedi na Neva cyangwa se Evariste Ndayishimiye bakomeje kugaragaza urwango, bagaragaza kutumvikana ku mpande zabo, bagaragaza kudagaciye kiremwa muntu. Ibyo rero byatumye buri muntu wese yibaza ati ese Perezida Tshisekedi afite umwe mugambi? Ese Perezida Tshisekedi yaba ashaka kugarura amahoro mu burasirazuba bwa Congo cyangwa afite gahunda yo gusesagura umutungo w'igihugu akomeza guhamagaza abacancuro abanyamahanga bo gukomeza kuza gusesagura umutungo w'igihugu? Kuko mu bigaragara na raporo yasozwe n'ibiro ntaramakuru Reuters yagaragaje, yego ibiro ntaramakuru Reuters nibyo byagaragaje ko Perezida Tshisekedi ari umwe mu bagabo batigeze bumvikana na guverinoma zabanje. Bavuga ko Perezida Tshisekedi buriya yari yaravuze ko azaza gukemura ibibazo bya Congo byagaragaye mu minsi ishize, ariko noneho ubu ngubu rero ikintu cyatunguye abantu ni uko Perezida Tshisekedi bari bazi ko aje gukemura ibibazo, ahubwo yaje aje kubiteza. Nabaye ikibazo mu karere, ninde warusereye n'abantu niwe, ninde watanze amabwiriza adakwiye niwe. Ibi rero byatumye isi n'amahanga bose bagaruka kuri uyu mugabo, bavuga ko atigeze yitwara neza ndetse basaba guverinoma ya Congo kumuhigisha ubuhindu, kubera ko nubwo ari wiyoboye ariko bakwiye kumuha isomo. Kubera iki? Kubera ibyo akorera abaturage, harimo kubahemukira, kubica nabi, kubakorera iyicarubozo, guhemukira ikiremwa muntu muri rusange, byatumye guverinoma ya Congo isubira inyuma mu rwego rugaragara ndetse n'urudagaragara, bagasaba ko rero Perezida Tshisekedi uyu mugabo yahanwa nta guca hirya no hino kubera ibikorwa bye kandi bigakorwa mu maguru mashya. Ese birakwiye bwana umunyamakuru ko Perezida Tshisekedi ahanwa bitewe n'ibyo yagiye akora? Si ubwa mbere babivuze, si n'ubwa kabiri ngo azahanirwa ibyo yakoze, ndetse n'abaturage nabo bari babyizeye cyane, ariko ibindi bi sinigeze mbitindaho cyane, bitewe n'uko hari bamwe na bamwe bagiye bahatakariza ubuzima, abandi bakasiga ubuzima, abaturage bari bifite icyizere ko byanze bikunze ko bagomba kuba bagira icyo babyaza umusaruro, bari bazi yuko ibyo batakaje byose manda ya kabiri yari guhabwa undi yari kuvuzwa ibyavuze byose, ariko ibyo byose n'ibyagize icyo bitangaza. None se ukabona amaherezo ari ayahe bwana Yuhi? Kubona ibintu bikomeza kuba bibi, abaturage bakomeje kugenda batabaza, impuruza zikomeje kugenda zigaragara, bavuga bati Perezida Tshisekedi yatubereye umugambanyi, ntigeze atanga
birenze ukwemera nti ibintu utabasha kwiyumvira n'abantu birashimishije cyane bwana Yuhi ngo ni ibintu birenze Sadek yo iri gukubitwa buri saha n'umunota dore ubutumwa nagusomye ariko bibaho ubuzima bushimishije kuba izo nkoromano ziri gukubitwa ni ibintu byiza cyane rwose imifazafaya nyinshi cyane rwose zagezeho na kuno zitakoze zakoze akazi kose gakomeye cyane ariko reka tubashe kuba twasomera iyi nkuru ikomeje kugenda iba urujijo mu bantu izi ngabo zikaba zigiye koherezwa mu rwego rw'ishyirahamwe ry'ingabo rihuza ibihugu bya Afurika y'Amajyepfo SADC mu butumwa muri buzwi nka SAMI DRC ni uburyo bwemejwe n'iri ishyirahamwe muri Gicurasi umwaka ushize si Afurika y'Epfo gusa kuko Malawi Tanzania nabo boherejwe ingabo bohereje ingabo muri ubu butumwa ibiro bya Perezida Ramaphosa biratangaza ko iki gikorwa cyatangiye ku wa tariki 15 Ukuboza 2023 aribwo ingabo za mbere zageze muri Congo kandi ko ziko zizakomeza kugera ku wa tariki 15 Ukuboza w'uyu mwaka Afurika y'Epfo iratangaza ibi mu gihe intambara iri kubera muri Congo ikomeje gufata indi ntera aho ikomeje gutera abenshi kurangiza bagasiga ibyabo amagana abenshi meshe amaze gutanga ingabo aho kugera kuri miliyoni zirindwi bataye ingabo zabo muri Congo bitewe n'intambara zitandukanye nk'uko BBC ibitangaza ibi bintu ni ibintu biba bimaze kurenga nibaze miliyoni zirindwi zose zemeze iti byabyo byose baraje baritahira baravuga ati ntabwo twasobora ibi bintu reka ntabwo bishoboka none nk'aho bwana munyamakuru weho uri kubona nimba bagiye kohereza Afurika y'Epfo igiye kohereza ingabo ibihumbi 2900 wewe uri kubona iri bwatsinda ni iyihe iri bwatsinde ni ingabo za M23 kuko M23 bwana Yuhi yagaragaje ko ishoboye kandi ifite imbaraga zo guca gasuzuguro ibyo byo ni ibintu bimaze kumenyekwa bwana Yuhi wabasha kutubwira ahantu imbaraga zituruka kugira ngo ibashe kuba yagira imbaraga aha mbere bwana Yuhi ni ku bitero shuma byakomeje kugenda bigaragara ku ruhande rw'ingabo za M23 bwana munyamakuru Yuhi natwe twakubajije ati watubwira ahantu imbaraga zaturutse kugira ngo kugeza kuri iyi saha babe bayobora neza icya mbere ugomba kumenya bwana Yuhi M23 niyo ya mbere kandi urabizi neza ko yagiye igaragaza ibice bitandukanye by'ibihugu bitandukanye mpuzamahanga ibyo rero ntibigaragaza ko M23 ubwayo ifite imbaraga bwana Yuhi ntabwo ikibazo turi kukubaza ari turi kudusubiza nimba uri ku mwanya wa M ntabwo mbizi gusa njye nakubazaga ngo iri gufashwa nande kugeza kuri izi saha imbaraga zayo ziri gutukaye ingabo zayo M23 bwana Yuhi zagiye zigaragaza urwango zigaragaza kutubaha zigaragaza kudaha agaciro ikiremwamuntu ibyo byose byaravuzwe ndetse biratangazwa inshuro nyinshi ubu rero bwana Yuhi icyo ugomba kumenya ni uko ibyatangazwe na guverinoma ya Congo ndetse byagiye bigaragara bitazakuraho ko perezida Tshisekedi wa Congo ari guhindura imyumvire kandi ari guhindura ibitekerezo byagiye bigaragara bwana munyamakuru Yuhi none kuri weho biraguhiriye somo isomo bima ni uko perezida Tshisekedi agomba guhindura imyumvire kandi koko wanareba ugasanga nibyo bwana Yuhi ni ibintu birenze ukwemera cyane ni n'ibintu umuntu atabasha kwiyumvishamo nyuma y'ibi bibazo biri kugenda bigaragara hirya no hino none umujyi wa Goma nawo ko dufite amakuru ko yaba yarafashwe byaba ari byo uwo mujyi wa Goma gufatwa byo biragoye
Biragoye cyane Bwana Yuhi, kubera ko urabona ko Goma yahuye n'akazi katoroshye ko guhura na bamwe mu basirikare ba FARDC, bakagenda bagaragara ndetse benshi bakagenda babigwamo, ibyo turabyibuka. Ese ubona hari igiki cyagakozwe ko twe tubona ko Perezida Tshisekedi ari we muntu wagaragaje ububi bwinshi cyane kurusha abandi mu guhangana n'imitwe yitwaje intwaro ugana mu nyamakuru? Nta kindi cyakorwa usibye yuko n'imbaraga yari afite ziri kugenda zishira, n'ubwo ari kugenda abona abaterankunga, ariko njye ntabwo nabishyigikira ibyo ari gukora. Ni mu gihe kandi ibi ngibi byagiye bifatirwa ingamba zitari nziza cyane. Bwana munyamakuru, wibuke ko igihe wari uri iyo hakurya wari uri gukurikirana uko umutekano umeze, ndetse aho byaje kukuviramo ikibazo gikomeye cyane. Ku bw'amahirwe uza kugira ishaba rikomeye cyane. Ni ibintu birenze ukwemera. Reka tubashe kuba twasesengura ibi bibazo biri kugenda bicacana, ndetse tunasome n'amakomantere yo kugenda aca kuri buri muntu uwo ari we wese. None nkawe Bwana munyamakuru, ibi bintu ubona bizagira irihe herezo? Iherezo Bwana Yuhi, ni uko hagomba kubaho ibiganiro ku mpande zombi, bagashaka ikintu cyatuma buri muturage yishima. Kuko niba hagiye kubaho ibitero shuma, hakabaho abagambanyi, hakabaho kudaha agaciro ikiremwa muntu, ibyo bizatuma ikiremwa muntu gihohoterwa Bwana Yuhi, ari byo dukomeje kubona umunsi ku munsi, impande ku mpande. Ibyo rero bizashyira akaga gakomeye muri Afurika, ndetse no muri rusange. Uduce dutandukanye tuzahura n'akaga. Ati tuzahura n'akaga, ako kaga kazakemurwa n'abandi bose ko bihagazeho? Akaga kagomba gukemurwa na guverinoma ya Congo ubwayo, Bwana Yuhi. Ibiro bya Perezida Ramaphosa biratangaza ko iki gikorwa cyatangiye ku wa itariki 15 Ukuboza muri 2020, ari nabwo ingabo za mbere zageze muri Congo, kandi ko kizakomeza kugera ku wa itariki 15 Ukuboza uyu umwaka. Ubwo ni ibintu byaje kwemezwa, ndetse biza gushyirwa no muri gahunda. Afurika y'Epfo itangaza ibi igiye intambara, igihe mu ntambara iri kubera muri Congo ikomeje gufata indi ntera, aho ikomeje gutera benshi kurarangira bagasiga ibyabo amagana benshi amaze guta ingo zabo, aho abagera kuri miliyoni 2 bataye ingo zabo muri Congo bitewe n'intambara zitandukanye. Nk'uko ibitangaza, ibi ni ibintu bimaze kuba ikibazo gikomeye cyane buriya, ndetse kugeza n'aho Abarundi banyotewe no kuba bagambanira iki gihugu, ariko ntibyigeze bibahira, ntibyigeze bibagwa amahoro. Ni ibintu biba birenze ukwemera, Bwana Yego, nawe urabyumva Bwana Yuhi, ko ari ibintu biba bitoroshye. Abaturage benshi bavuga ko guverinoma ya Congo ariyo yihishe inyuma y'ibitero shuma bikomeje kugaragara, kandi koko wareba ukabona nibyo, Bwana Yuhi, ntabwo wajya hirya no hino ngo ubihakane, kuko urabona ko guverinoma ya Congo n'abandi bafatanya nayo bagiye bagaragaza ibikorwa bibi birimo gushotora, kwiyenza ku kiremwa muntu, kugaragaza urwango bafite abaturage bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda. Ibyo byose rero nibyo byagiye bituma rwose buri muntu wese yibaza ati Perezida Tshisekedi na bagenzi be bashingiye kuki bakomeza kugaragaza urwango bafitiye abaturage Bwana Yuhi. Ati Bwana Yuhi, none nimba abasirikare b'u Burundi bakomeje kwishimira izi ngamba zo kuba bataha urugamba rukomeye cyane bakagenda bagahangana, wowe ko biraguha iki? Biri kugaragaza iki ko bari kwishimira kujya kujyamo na mbaraga bafite? Icyo ugomba kumenya Bwana munyamakuru Yuhi, ni uko ugomba guha agaciro ikiremwa muntu, kandi koko wareba ugasanga ikiremwa muntu cyo cyakomeje kugenda gihohoterwa, ku buryo ubu ngubu bamwe muri bo bavuga ko Perezida Tshisekedi yabagambaniye kandi akaba umugambanyi mu rwego rwo hejuru.
mu rwego rwo hejuru ni ibintu biteye agahinda n'akababaro. None weho uratangaza hehe hafite umutekano, unatubwire nabo abayobozi bari kugendera ku mutwe wa Karegesa. Nyine Bwana Yuhi, nawe urabyumva ko ari ibintu bitoroshye, none ubu intambara ikaba ikomeje kurushaho kuba mbi muri iki gihugu. Natwe tuzi ko ikomeye kugenda iba mbi, none ubwo iherezo ni irihe? Ubu ikiriho rero Bwana Yuhi, muraho murakoma. Yego rwose turabumva. Ubikiriho ni uko Perezida Tshisekedi na bagenzi be bagomba gushaka ibisubizo, kandi kugira ngo bazabibone banabigereho ni uko hagomba gusabwa izindi mbaraga zidasanzwe.